Aba baturage buravuga ko bangamwe n'ikibazo cy'ubujura bwibasira amatungo yabo cyane cyane inka aho abajura bitwikira ijoro maze ngo bakaza kuziba bazisanze mu biraro. Aba baturage bakaba bavuga ko icyo ari ikibazo kibahangayikishije cyane. Umugabo witwa Semahigwe bamujanye inka eshatu, bo hari n'undi witwa Semanwa nabo bamujanye inka irabura, hari n'uwitwa Nsenga nawe nuko, hari umugabo hari mu Gatovu witwa Fideli nawe inka yaragiye. Ubwo ni benshi. Uyu Semahigwe bamwibye inka itatu barajijana, yemwe n'ababyeyi bose baramushakishije ntako batagize, n'abana bato bose barashaka ariko inka twabuze ibagiro. Ubujura butumereye nabi, kanje bwa mbere baraje barakingura inka barayijana. Ikibazo cy'ubujura kirakabije kuko bari kutwiba rwose, wanagira ngo urabyutse ugasanga gutanze ku buryango bakagutera n'icuma bakakwica. Kubera guhangayikishwa n'iki kibazo cy'ubujura bw'amatungo, aba baturage baravuga ko ntawe ugitinyuka kuraza amatungo yonyine, ahubwo ngo bahitamo kurara mu nzu imwe n'ayo matungo mu rwego rwo kuyacungira umutekano. Ubu ni mu nzu turi kujya turaziraza, ni ukuri pe, ntabwo tukiraza inka hanze. Kugira ngo inka yawe ugire umutekano ni uko waryama nibura ikiziriko ukakizirika ku kuguru, wakumva wenda bakozeho gatoya akaba uhaguruka uri kuvuta ibarayijanye. Aba baturage barasaba ubuyobozi kubafasha hakaba hakazwa amarundo, kubera ko ngatagikorwa uko bikwiye, ahubwo ngo irondo risigaye rikorerwa ku biro by'akagari gusa, naho ngo mu giturage ntirigireyo bigaha icyuha abo bajura b'amatungo. Ikintu twasaba rero yuko basubizaho amarondo, kuko amarondo muri make ntabwo gagikorwa neza. Ubwo icyo twasaba yuko amarondo gahasubira. Turasaba kugira ngo musubizeho amarondo turebe uko gashagara dukangira ibyo bisambo. Turasaba ubufasha yuko basubizaho amarondo tukaje wenda twanabahemba ariko bakadufatira ibyo bisambo. Nese nta rondo rikorwa? Nta ryo rondo rikorwa ku kagari gusa. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Gataraga Mico Myiza Herimani yavuze ko mu minsi yashize bigeze kugira ikibazo cy'ubujura bw'inka muri aka gace, gusa ngo bakajije ingamba zo gukumira ubwo bujura ku bufatanye n'abaturage. Naho ku bijyanye no kuba abaturage bavuga ko irondo ritagikorwa uko bikwiye, uyu muyobozi yavuze ko atari byo kuko ng'amarondo bafite uko yapanzwe mu mudugudu buri joro. Ubujura bw'amatungo y'inka ngira ngo mu minsi yashize twakiriye kese ebyiri z'ubujura bw'inka, ariko abaturage hagati yabo hari uburyo twaganiriye nabo batubwira abo bakeka turabegera turabaganiriza, ntabwo batwemereye ko aribo babikora. Ariko kandi icyo twasabye abaturage ni uko bakwiye gushyira hamwe bagacunga umutekano bafatanyije n'inzego z'ibanze. Kuba bavuze ko amarondo adakorwa neza uko bikwiye ngo wenda nubwo akorwa agakorera ku kagari gusa, ku buryo wenda mu baturage hagati atajya akorwa cyane bikabaho bihe icyuho abo bajura. Amarondo ngira ngo arakorwa, amarondo arakorwa, haba hari abagenwe buri joro bagomba gukora amarondo kandi n'abaturage ubwabo bayakora. Abavuze ko adakorwa abo ngabo ngira ngo ntabwo nemeranya nabo, kuko buri mugoroba buri mudugudu uba ufite abantu bari buze gukora irondo. Bitewe n'iki kibazo cy'ubujura bw'amatungo cyane cyane ubw'inka, hari bamwe mu baturage harimo abakuze cyane cyane abibana bavuga ko baba bafite ubushake ndetse n'ubushobozi bwo korora inka, ariko ngo hari abatinya kuzorora kubera ko ngo baba badashoboye kurara amajoro baziraririye bazicungira n'umutekano. Nkanje w'umukecuru sinakorora inka kandi wenda mfite ubushobozi bwo kwigerayo, uko mba ndi gutekereza yuko ndayorora bakajyana ntafite umuntu wo kurara ari ku ijoro. Gasto Nirembere, BTN TV. Ni bamwe mu bacuruzi bo mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kigina bacururiza mu isoko riherereye mu gasantere ka Nyakarambi, bavuga ko bamaze igihe gisaga imyaka 8 ibicuruzwa byabo binyagirwa ndetse ibindi bikicwa n'izuba, nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo. Isoko ntabwo ryo bakimvura iratunyagira kandi tugomba gutanga umusoro, nimba wenda ari imisoro mike bayongera, ariko tukubakira isoko riduhame twishyura imvura itunyagirira imyenda ngo ise nabi. Iratunyagira ngiye nyine turara. Ariko ibyiza ni uko bari twubakiye. Bazi igihe kingana gute murikorera muri twubakiye? Bazi imyaka igera mu 8. Bakomeza bagaragaza igihombo bakomeje kugenda baterwa no kuba iri soko ritubakiye. Burira kwa twaragiza tukanura nk'umukiriya mu gihe yakaje kugura kandi ari nko gushaka kwihuta gutaha, kugura amafaranga akaba araducitse. Ariko ibyiza bari twubakiye byabarangaye. Ariko baramutse baryubatse byaba ari byiza kuko byadufasha. Ikibazo cy'imvura
turi dusanga aha basanga rimwe na rimwe yangije ibicuruzwa ukurumbuza n'ingaruka nazo tugenda duhura nazo. Ni mu gihe kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Kirehe ariwe Bruno Rangira maze agaragaza yuko inyigo yo kubaka iri soko igeze kure. Kuki isoko byo ni isoko rifite gahunda yo kubakwa, turimo turakorana na PSF, harimo tumaze amezi arenga atandatu dutwara inyigo kubigeze ku musozo. Ejo bundi twakoze validation ya mbere, mu mpera z'ukwezi hazaba validation ya kabiri, noneho tujye muri gahunda yo kubaka. Ni isoko dufatanya n'abikorera bo mu karere kacu kugira ngo hubakwe isoko rya kijyambere rya Nyakarambi. Gusa nubwo uyu muyobozi w'aka karere ka Kirehe atangaza ibi ngibi n'ubundi bamwe mu baturage bacururiza muri iri soko bagaragaza yuko iyo bagerageje kubaza ubuyobozi bababwira yuko biri mu nyigo, akaba ariho aba baturage bahera bagaragaza yuko ubuyobozi bwakagombye kugaragaza igihe ntarengwa imirimo yo kubaka iri soko izaba yatangiriye. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe. N'umuryango wa Gasaruhande François Xavier uherereye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Bushoki mu kagari ka Giko. Uyu musaza ufite imyaka hejuru ya 80 y'amavuko avuga ko yaje guhabwa isambu na papa we umubyara, gusa abavandimwe bakaza kumubera ibamba iki kibazo bakakigeza mu nzego z'ibanze. Abunzi b'akagari bakanzura ko uyu musaza Gasaruhande atsinze, gusa bigeze ku murenge abunzi b'uyu murenge bahamagara uyu musaza arwaye, gusa aza kubibamenyesha atungurwa no kubona haje umuhesha w'inkiko ari kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Giko. Yisambuye bagahita bayiha uwo bayiburanaga nk'uko uyu musaza ndetse n'abo mu muryango we babigarukaho. Bawunyambura executive w'umurenge ngo yagiye ntumaho ariko nta bipapuro na rumwe rugwe mfite, ngo yagiye ntumaho ngo ndasuzugura, ariko ye nabimenya ko yatumye umuntu ngatumuriye mwana ikintu bambwirira uti n'ubuzima bwanjye ntabwo nakwikorera imitwaro ibiri ngiye ko ntabona nongereho no gusuzugura. Yego ntabwira ko ndwaye, kandi mu mategeko hari uko mbizi mu mategeko abantu bagomba kuza kureba ko urwaye koko, ariko ntibaje ahubwo bihutiye gushaka amayeri yo guteza kashe mpuruza. Nyina ati ntabwo nahaguha, nubwo wenda waharazwe ugomba kugabana barumuna bawe na bashiki bawe. Umuhungu ati ntabwo nshobora kubyemera kuko ntaragere habwa abantu babiri, ubwo habayeho ikintu cy'imanza nawe ntigeze abijyamo ahubwo yabihaye abunzi. Abunzi baza guhamagara abatangabuhamya basanga umusaza arengana, aravuga ati umuntu wese ahavuka ntawe udafite ibye. Bimaze kurangira rero umusaza imyanzuro afite wanditswe ko umusaza nta kintu agomba kubazwa. Bimaze gutaha noneho ubwo bo bagiye kujurira ariko bahuza n'uko umusaza yamugaye amaguru bivanzemo no kutabona. Ngewe umwana we nahise nkora iki? Bamaze kuduhamagara nahise ngende kwitabaza umuyobozi wacu ariwe gitifu w'akagari, ahitamo igipapuro ngo ngishyire abunzi bo ku murenge, noneho ibyo bazandura ntitubizi. Ngewe nahise ngenda ku bayobozi bo ku murenge baravuga bati nk'uwo musaza ahumye amaso ugiye kuzira akarengane mugende mu murwaze tuzamusanga mu rugo. Natwe twicara tuzi ko bazamusanga mu rugo, tugiye kumva ngo bateje kashe mpuruza. Bigaragara noneho n'ibipapuro bihabonekamo n'impapuro mpimbano ko babuze uburyo babona impapuro kugira ngo umurima bawubone. Bafata impapuro barazisinyira ubwabo, umuyobozi w'umukuru w'umudugudu atabizi, ushinzwe umutekano atabizi, uw'akagari atabizi, kugira ngo babone uwo murima. Niho byaturutse kugira ngo bawubone. Iyo babura icyo gipapuro ntabwo uwo murima bari kuwubona. Ubwo bahise bagenda rero bahita babijyana ku murenge, umuyobozi w'umurenge abibafashamo kuko bari bafitanye gahunda. N'ubundi birangiye dushiduka bateshaho kashimuruza tutazi uko byangenze ku kagari, kuko twari twabatsinze no ku murenge twari kubatsinda kuko twari tuzi ku murima w'uwacu. Ubuyobozi bw'aka kagari bugaragaza ko ibaruwa BTN TV ifitiye kopi igaragaza ko kugira ngo babone uko begukana uyu murima hari habayeho inyandiko mpimbano. Ndumva umutekano ariko nge ntabye nsi kimwe n'umuyobozi w'umudugudu, twarangije icyumweru twitaba buri munsi. Babasinyiye ku rupapuro rwavugaga ngo iki? Urupapuro nyine ruvuga yuko ngo batsinze uyu musaza Gasaruhande. Mbese ni urupapuro ruhimbano bihimbiye ku giti cyabo. Sinyira nk'abayobozi.
nje numwe w'umudugudu nange umuteka aradusinye rwose niho no kuvuga ngo kudusinyira binyuranyije n'amategeko kwitabye babiduhamya turabihakana kuko tutabize. Uyu musaza Gasaruhande avuga ko nahantu na hamwe atigeze agira ariho ahera asaba inzego zisumbuye ko bazakurikirana iby'iki kibazo akaba yarenganurwa. Nifuza ko mwandenganura niba mubona bishuka. Twagerageje kuvugana n'uyu burana isambu n'uyu musaza gusa n'ibyadukundira aribyo byatumye twitabaza umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Giko ku murongo wa telefone atubwira ko we ibyo yakoze we yubahirije imyanzuro yavuye mu rukiko gusa agira inama uyu musaza kuba yasubira kujuririra iki kibazo. Umwanzuro w'umuntu cyangwa se icyemezo cy'ikigo gifite kashe muza gishoboye kujurirwa ngo ntacyo cyagikeneye gukorerwa usibye kukirangiza kakirangiza mu biteganywa n'amategeko. Gusa Gasaruhande abona ko iri ngiri ari ihohoterwa yakorewe dore ko asanzwe yifitiye ubumuga bwo kutabona ndetse n'ubundi burwayi ngo bityo kuba nisaziye atakibasha gukurikirana ibibazo bye aribyo byatumye bamufatirana bakaba baramunyaze uyu mutungo we. Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda.